Yes, ni wa muhigi wanyu nk'ibisanzwe. Ikiganiro ni The Hunter Show. Kora like ndetse ukande subscribe kugira ngo tujye dukomeza turebe bimwe mu biganiro bizajya bita kuri The Hunter Show. Yes, ikiganiro cyacu uyu munsi turagihera ku muntu bita Gasuku Media. Gasuku Media, nyuma y'igihe kinini twari tumurindiriye ko abana twana yirirwa yinyuguza nk'uko tugenda tubibona kuri social media, nyuma y'igihe kinini birangiye agiye kubyara. Naraye mbonye akavidewo ntabasha kwihanganira, kuko nkihanganiye nanjye ntago naba nkiri hunter kabisa, ntago nyaba nkiri umuhigi. Hari akavidewo mwagumye mubona gacicikana ku mbuga nkoranyambaga kuko Juni yagiye kubyarana na Gasuku Media. Inda yarikuza, ariko reka tuyitegereze, wenda umwana turamubona mu minsi mikeya. Reka tuhangane, twihangane tutegereze turebe. Ariko urumva ko nyuma y'imyaka myinshi dutegereje ko Gasuku Media azatwereka umwana akamumanura mu mago, birangiye bamumanuye mu mago. Nacyo ni ikintu cyo kwihanganira, ariko nta kundi twabigenza. Dukomeza dusuhuza na Junior kuko yabonye umugore mwiza, yabonye umugore mwiza cyane, kuko umugore wese yampaye nka data, ariko nabonye yazanye inda nkuru. Ibyo sinabijyamo, ahubwo reka ngaruke ku mwihariko Gasuku. Ese nyuma y'igihe kinini tugutegereje, amafaranga twarayarundarunze, twarategereje tuvuga ati Gasuku azatuzanira mu diaspora, birangiye ari wowe ugiye kwishingira? Ahubwo ntuze kunyumva nabi, kuko buri kimwe cyose ndi bugende nkubwira ni ikiba cyagiye ku Instagram yawe, ku Instagram z'abandi. Iki dukora nka hunter, kuko ndi umuhigi, ngenda ndahiga, nkahiga ibintu kandi bigaragara, bifatika, bifite ibimenyetso bifatika. Icyo twabonye muri ibi ngibi twagiye gukora ni kimwe: byarangiye tubonye ko inda ikuze, birangira nyuma ubwo twari dutegereje umwana wa Gasuku Media, ahubwo tugiye kubona uwa Junior uherereza uwa gatatu. Ngira ngo ni uwa gatatu niba ntibeshye. Ariko se ahantu mwari muri buriya, ariko narebye mu kuboko ko hirya ncunze neza, mbona umunwa w'ivide uzamuka, ariko byanga byakunda wari umaze kunywa umuvinyo. Ujya bivuga ngo ngingo twakinywera imivinyo, yashobora kuba ari umuvinyo wari umaze kunywa. Ariko nyuma y'ibyo ngibyo byose, aho twahereye tuhera tugenda tubireba, tunyuze amaso ku mbuga nkoranyambaga, n'ejo bundi nagiye kubona mbona uri Dubai, ubwira abantu uti ntibakababeshye, ngende Dubai. Ejo bundi nabwo unyereka wicaye hagati y'ibyana, uri hagati y'abakobwa, uvuga ati ibi byose ni amafaranga sha. None se iriya nda bayiguteye gute? Ubaye umugore wa kabiri wa Junior, karabaye, birarangiye rwose. Icyo dutegereje ni kimwe, reka turebe ahubwo ngo bimwe mu bintu bya mbere ugomba kwitaho ni ibiki. Ese ako kantu ko kuvuga ngo uratwite ugiye kubyara, ahubwo ushobora kuba ugiye kubyaza umuntu wowe waramaze gutera inda, nako ugiye kubyara, ushobora kuba warateye inda, ahubwo ukaba urimo uducira imigani we na Junior ngo nyuma y'igihe kinini hagiye kuza akandi kana ka gatatu. Ahubwo wowe twitonde gatoya, turaza gusanga mu bakobwa bari muri bariya babiri wari wicayemo hagati hari ufite inda nkuru. Abantu bashishoze neza ko hase Gasuku Media nta ubu habuze ko habuze n'uwo ukirigita agaseka se? Ntabwo bishoboka. Sikiza wa mipangu kabisa, imigani waduciriye twayibonye neza kandi twabizingatiye. Ahubwo icyo tugiye gukora ni kimwe, reka dutangire turebe ngo umwana ugiye kuza ni uwa Junior cyane uwa Sikizo wa mipangu. Mwaduciriye imigani, iriya ni imigani murimo muracasha. Ahubwo iyo ndawateye reka tuze tuyitega turebe, mu minsi mike irajya hanze. Ahubwo bazabazana ari impanga, twitegure tube dushaka amafaranga y'ibigoma, kuko ntawanga impano inshuti muhaye. Birashoboka se ko wakanga impano inshuti iguhaye? Ntabwo bishoboka. Nzakorana na bamwe muri bagenzi banjye turebe ubwo ubuntu twashaka uburyo tukubuzabuza, kuko buriya yari bukeya dufite turabubuzabuza, ariko bukatugeraho twese. Yes, nta byinshi nta birebire. Icyo twisabira ni kimwe, sekizo wa mipango, uwo mwana mwaduciriye mu migani turamutegereje, turamutegereje, kuko icyo nzi cyo ni kimwe: iriya migani waciriye wowe na Junior ngo mu gihe kirekire twari dutegereje umwana wa gatatu agiye kuvuka, dore inda ni nkuru. Najya kura nkabona ni sikizo wa mipango, inda yabaye nkuru. Ahubwo wowe inda wateye yabaye nkuru, yaba ari wose ugiye kuyibyara cyangwa ni wowe wateye inda ugiye kuyibyara? Kuko ikigaragarira amaso y'Abanyarwanda, ikigaragara cyo ni kimwe: mugabo urakuze pe, urakuze. Turamutse dukuyeho irare konke yawe hagasigara korodineri, nibwo wahita ubona ko umuntu ashaje kabisa, umuntu arashaje byatari. Reka dusabe dukomeze dushimire na Junior. Junior nawe ni ibitunga Abanyarwanda yarabiretse, kandi bamwe mu bantu bari hano hanze, aba Dexter Bana, batunzwe na filime zande? Za Junior. Barya kubera iki? Ko wakoze, none ibyawe warabyimuye, wabishyize kuri agasobanuye. Yewe, ni agasobanuye live. Abana warabibagiye, bimeze gute? Wowe na Sekizo wa mipango murimo murapanga iki? Ahubwo mufite uwuhe muzigo mubikiye Abanyarwanda kugira ngo bigaragarire amaso y'Abanyarwanda? Alright guys, nta bindi birebire, icyo dutegereje ni kimwe: uwo mwana ugiye kuvuka, natavuka kwa Junior aravuka kwa Sekizo wa mipango. Ahubwo iyo nda, ako kana wakazanye, kuko n'ubundi nikamara kubyara kazajya imbere y'itangazamakuru tuhite tukumenya. Kazanye tube dushaka amazina tukita, ibindi tubyihorere, kuko ntabwo twajya kuri buri muntu wese tumubwira ati njye ngiye kubyara, njye ngiye guhinduka, njye ngiye kugira gute. Ahubwo ikigaragara cyo ni kimwe, nuko Sekizo wa mipango, ariko ushobora kuba warateye inda umuzungu ahari, ushobora kuba ugiye kubyarana n'umuzungu w'Umunyamerika cyangwa wo muri Mongolia, ntawabimenya. Ariko by the way, turagutegereje. Mu gihe tutari twabona ako kana, reka tube dutegura ibigoma, tube dutegura n'amavuta yo kugasiga, tube dutegura minerval, bimwe mu bizakugonga byose turi tayari. Nk'abagukurikirana social media zawe zose, turi tayari kugusubiza. Yari Hunter Boy, ikiganiro ni The Hunter Show. Kura like ndetse ukore subscribe kugira ngo dukomeze tubane no mu bindi biganiro. Ciao ciao.